twongere tubasuhuze tubakunzi ba Radio yacu nkuko twakomeje kugenda tubibasezeranya mu kiganiro cyacu cya mbere twabwiye ko kuri uyu munsi muri buze gukomeza kugenda mwumva amazina azwi amazina akomeye ari bukomeze kugenda yumvikana na Kipe ya Rayon Sport aha abagabo basezeranye niho bahurira nabijeje ko turi bukomeze kugenda tubana namwe mu ma breaking news agiye atandukanye cyane cyane mu ikipe ya Rayon Sport nkuko mwabikurikiranye mu kiganiro cyacu cya mbere kabisa mbabwira nti hari abakinnyi bagaragaye ku munsi w'ejo mu myitozo mu Nzove ariko abo bari muri test ariko hari banyiri masezerano mbabwira ko muri buze gukomeza kugenda mubakurikirana kuri uyu munsi Ngeteo kikomeza kugenda ngaruka rero mbabwira amazina akomeye cyane akomeje kugenda sinya mu ikipe ya Rayon Sport ndetse nategererwe kuko kuri ubu ngubu bamaze gusinya bagera kuri batatu ariko kandi baracyaza umuhanzi twizemana Donasi akomeza kugenda avuga ati Rayon Sport nkunda nzagukorera Rayon Sport nkunda nzakwamamaza ati Rayon Sport nkunda ati niwe wanjye rwose Ya nkuko bisanzwe rero twebwe nkuko bisanzwe hano kuri Radio yacu duhera mu bitekerezo kuko buriya ikintu cya mbere twubaha abakunzi bacu bakomeza kugenda badukurikira umunota ku munota reka bariho duhera ubundi duhite tuza tureba abakinnyi bagiye batandukanye bakomeje kugenda basinyira ikipe ya Rayon Sport Isaro Nyanza uyu ni Dani Jean uyu ni Dani Jean Fidèle byibura nazane abakinnyi batatu babataka bakomeye ku rwego mpuzamahanga wundi kabisa komeza uyatugezeho turakwemera uyu kandi yitwa Mushimana Joseph bakunze kwita Kofi uturuka i Nairobi komera musaza mwiza gusa ariko uwo muyobozi niba yaranze gufata ati niba kature igitekerezo ati kabisa kandi igitekerezo ati gusa ariko uwo muyobozi niba yaranze gufatanya n'abandi bayihozemo natuze yongere kugura ibipfuko natuze azagure yitonze atazahuzagurika kabisa angana nabikubwiye nakomeje kugenda mbigaruka mu kiganiro twanakoze mu gitondo ngira ngo komeje kugenda gikurikira Kofi nakubwiye ni Jean Fidèle wa Yesu ku munsi w'ejo yari ibereye mu Nzove akomeza kugenda avuga ati ntago bazongera kunyibukundi ati ibyabaye byarabaye uwitwa Joha Umuhoza ati kabisa abirimo neza indirimbo ni sawa hanyuma tuyishyigikire kuko ni yacu hanyuma uzatubwire niyabashiki babo uko yitegura gusogoserukira igihugu uyu nguyu kabisa akabari Joha Umuhoza yabana kabisa amakuru y'abashiki babo nayo ngiye komeza kugenda nyagushakira muri iki cyumweru ndaguha amakuru yuzuye kuri ikipe y'abari n'abategarugori reka rero amakuru yacu tuhere mu ikipe ya Rayon Sport Isaro Nyanza ni naho turi busoreze niho duhera kandi akaba ariho dusoreza byumvikane ko iyi ni Radio yacu TV niyo mpamvu mbakangura gukora subscribe by'umwihariko umukunzi ikipe ya Rayon Sport ava akagera ariko kandi mwibuke kugura itike nabonye ku kanyenyeri 513 byakomeje kugenda byanga ariko muce ku rubuga rwa muce ku ndaje ndabaha link abantu tubana muri groupe zigiye zitandukanye ndabaha link mukomeze kugenda mure buryo mukomeza kugenda mwigurira amatike Uwo niyo ati Nyanza imena mu Rwanda nta maka uri n'ikirezi kabisa akomeza kugenda agaruka kuri byinshi cyane kuri ikipe ya Rayon Sport kuri uyu munsi nkuko twakomeje kugenda tubisezerana mu gitondo mabwiye ko ndiba kwita ama breaking news ya mbere mbasaniye nuko uwitwa Ishimwe Christian niwe usoreje abandi gusinya niwe wanavuga kuri uyu ngubu wa gatatu umaze gusinyira ikipe ya Rayon Sport akaba ari umukinnyi wari usanzwe ukinira ikipe ya APRC akaba ari umukinnyi akomeje kugenda avuga amakipe agiye atandukanye yavuzwe mu ikipe ya polisi anavugwa hanze y'u Rwanda ariko uyu mukinnyi yakomeje kugenda nangira ikipe ya polisi amaga miliyoni 25 akayisinyira igera ku myaka 2 uyu mukinnyi byarangiye umugongo yerekera mu ikipe ya Rayon Sport ari nawe
Ishimwe Christian umusore ukina kuri gatatu. Uyu musore aje mu ikipe ya Rayon Sports asanga abandi basore bagera kuri babiri nabo bakina kuri gatatu. Kuko kugeza kuri ubu ngubu witwa Ganijiru Ishimwe Eri aracyari mu ikipe ya Rayon Sports. Ni umusore gushakwa n'ikipe ya Polisi ariko ku munsi w'ejo Ganijiru Ishimwe Eri numwe mu basore bagaragaye mu myitozo y'ikipe ya Rayon Sports. Uyu nguyu Ishimwe Ganijiru akaba asanzwe ajya mu kibuga asimbura uwitwa akaba ari umusore usanzwe asimbura umusore ikipe ya Rayon Sports akuye mu ikipe ya Gasogi Bugingo Hakim akaba ari umusore usanzwe ubanza abo bose baracyari mu ikipe ya Rayon Sports. Ariko ubwo byumvikane ko ku ruhande rw'ikipe ya Rayon Sports byanze bikunze uwitwa Ganijiru Ishimwe Eri baramureka yerekeze mu ikipe ya Polisi kuko ntago yabasinyisha ari babiri igire abagoshi batatu ntago byakunda byumvikane ko umwe muri bo agomba kurekurwa akajya gushakira ahandi akaryo. Uwo nguwo rero ni uwitwa Ganijiru ashobora kurekurwa umwanya uwo ari wose akaba yakurekeza mu ikipe ya Polisi ikomeje kugenda imushaka cyane nyuma yo kurekura uwitwa Rutanga Eric. Ya nagariwe wenyine wasinye nakomeje kubabwira ko ndibuha ama breaking news uretse no muri iki kiganiro na nyuma yacyo ndakomeza kugenda mbabwira n'andi makuru agezweho muri ikipe ya Mbara ubururu n'umweru. Kuri ubu ngubu ukomeje kugenda wundi avugwa abakunzi b'ikipe ya Onspor bakomeje kugenda bishimira cyane bamwita Ombolenga Fitina umusore ukina kabiri mu ikipe y'igihugu Amavubi akaba ari n'umusore umaze igihe akinye kabiri ikipe y'igihugu Amavubi akaba ari umwe mu basore kabisa bakiri bato kuko buriya imyaka 30 ntago ari myinshi cyane akaba ari umusore gifite igihe cyo gukina akaba ari murumuna wa Abubasi Omana Taiwo n'undi akina ikipe ya Rayon Sports wakinye kuri gatatu ngira ngo muramwibuka mu ikipe yatwaye igikombe cya 2013 ikipe yatozwaga na Didier Gomez da Rosa. Kuri ubu ngubu rero murumuna we Ombolenga Fitina ni umwe mu basore binjiye mu ikipe ya Rayon Sports kuri miliyoni 25 yahise asinya igera ku myaka 2. Abantu muvuga ngo Polisi zabikomeye iyi abantu bakomeza kugenda bakabye ati Polisi zaba ari ikipe iryana ati ikipe ya Sport kabisa ati isa ati n'undi zisubiza umwanya wayo wa gatatu ariko reka mbabwire kabisa ikipe ya Sport izabiteye ubwo nyuma ya Ombolenga Fitina uyu nguyu umuhungu kumumena kabisa akaba ari umusore navuga ko ufite barumuna n'abandi bakina umupira barimo witwa Yamin Salum ndetse n'uwitwa Yunus Nshimimana nawe ukina mu ikipe ya APRS ndetse nawe usoje amasezerano. Ikindi gikomeza kugenda kigarukwaho ni umusore waza kwepa ikipe ya Rayon Sports imyaka ibaye 4. Uyu musore akomeza kugenda avugwa mu ikipe ya Rayon Sports ariko akomeza kugenda kwepa bwa nyuma cyangwa se finali byarangiye aguye mu kamashu uyu bamwita Muhajiri Hakizimana mu Brazil kabisa akaba ari umwe mu basore bamaze gusinyira ikipe ya Mbara ubururu n'umweru akaba yunguye nawe yiteguye kauza gafatanya n'abandi kuba bakomeza kugenda bashaka uburyo ku munsi wo kuwa gatandatu bakomeza kugenda baha abakunzi b'ikipe ya Rayon Sports ibyishimo. Uyavuye muri Polisi zasohoka erega uretse n'abangaba na Elijah agiye mu ikipe ya Polisi atabishaka kabisa avuga ati ebana ntago ubundi biba byiza nari kwigira mu ikipe ya Rayon Sports. Nibyo akomeje kugenda bigarukaho n'inshuti za hafi za Elijah uyu nguyu wakomeje kugenda avuga yuko rwose yifuza kujya mu ikipe nyine y'abafana nk'uko uwitwa Ishimwe Christian akomeje kugenda avuga ati njye sinshobora ntago nshobora kujya mu ikipe ya Polisi kereka ari amabura kindi kereka Rayon Sports itanshaka kereka APR itanshaka ntago nshobora kujya mu ikipe ya Polisi. Byumvikane ko rero Muhajiri Hakizimana uyu nguyu rero akaba ari umusore uzakina mu ikipe ya Rayon Sports akaba ari umusore ushobora gukina ku icumi cyangwa akaba yakina ku munani. Byumvikane ko ikipe ya Rayon Sports iza ifite Muhajiri Hakizimana ku icumi ifite Muhire Kevin ku munani iyi kipe izabikomeye nibona umwata ukomeye nayo. Nkuko twakomeje kugenda tubigaruka mu kiganiro cya mugisongera ngo muribuka ko iryo jambo nasohejeho uyu Muhire Kevin yakomeje kugenda abwira ikipe ya Rayon Sports ati igihe muzagura abakinnyi bakomeye nanjye ndi tayari kuba nasinyira ikipe ya Rayon Sports akaba ariyo mpamvu rero ikipe ikomeje kugenda yiyubaka igura abakinnyi bakomeye baza gufasha iyi kipe. Ikipe ya APRS ku munsi w'ejo yakomeje kugenda isa nkigaragaza yuko itandukanye n'uwitwa na Fitina Ombolenga ariko nyuma kwitwara neza mu ikipe y'igihugu Amavubi twita bahise bayisiba. Ibyo bari bakomeje kugenda batangaza bahise babisiba ariko n'ubundi nyine bari bazi ko wenda bari buze kugumana Ombolenga Fitina ariko nyuma yo kugera mu Rwanda ku mugoroba ku isaha y'isaa 3 feri ya mbere yayifatiye ku biro by'ikipe ya Rayon Sports ajya gushyira umukono ku masezerano.
kabura Crayoni wowe nkunda ni kimenyi menyi Ubu nkuba nubutitsa nitwaje akakwaya Unileo ati ubu mubona ubutitsa nitwaje agakwaya reka mbabwire ko nyuma yo gusinya kwa bakinyi bagiye batandukanye mu ikipe ya Rayon Sports byumvikane ko n'abakinyi batatu bamaze gusinya mu bakinyi bagiye batandukanye kuri ubu ngubu abandi bantu bakomeje kugenda bategerezwa na barundi bagera kuri batatu Hategerejwe umurundi uca kuri ku ruhande rw'ibumoso cyangwa akaba yanaca n'iburyo bamwita Hamis Cedric Cole uyu nguyu akaba ari umwe mu basore bategerejwe muri ikipe ya Mbara uburu n'umweru kuba yaza agafatikanya n'abandi bakinnyi mu ikipe ya Rayon Sports nk'uko amakuru akomeza kugenda agera kuri Rayon yacu no kwitwa Hamis Cedric ibiganiro byagenze neza igisigaye ni uko ashobora kuza mu Rwanda akaba yakomeza kugenda asinyira iyi ikipe ya Mbara uburu n'umweru undi ukomeza kugenda afuwa muri ikipe ya Rayon Sports mu Tsaidon ibazonyiza uyu nabo ni umurundi usanzwe akina yakinaga mu ikipe ya Simba Sport Club kuri ubu ngubu bakaba bakomeza kugenda avugwa mu ikipe ya Sport ndetse biravugwa ko ari ushobora kuza akazataka ririya zamu nyuma yuko bitwa ba Charles bari bakomeje kugenda kabisa bagera imbere za mitego bagakomeza kugenda babihusha kuri ubu ngubu ukomeza kugenda avugwa ni baba wa Bujumbura uyu nguyu akaba yitwa Saidu Ntibazonyiza akaba ari umukinnyi ukomeza kugenda avugwa ko ashobora kuza akaba ari we watakarira za nyumvikane ko Saidu aba yafite muhajiri inyuma ye afite Muhire Kevin inyuma ye akagira umukinnyi uca ku ruhande nka Hamis Cedric akagira nabandi bakinnyi turi bukomeze kugenda tugarukaho ndababwiza kuri Rayon Sports isabiryana Abanye bamwe mu bakinnyi bakomeza kugenda bavugwa mu ikipe ya Rayon Sports Isaro ry'Inyanza twakomeje kandi kubabwira umudefenseri wita Chukwuheba uyu nguyu ni umudefenseri wakiniraga ikipe ya Sunrise uyu nguyu azaza afatanye na Mitima Isaac ndetse na uwitwa Ngendeyimana Eric nawe basanzwe bakinisha muri Axel rimwe na rimwe ariko ikipe ya Rayon Sports ikomeje kugenda ishaka mu mediateur ukina gatandatu ukomeza kugenda ahabwa amahirwe bamwita Niyonteze Fred uyu nguyu akaba ari umusore warusanzwe akinira ikipe ya Vitaro ko kandi uwitwa Sefu Niyonzima araho hafi byumvikane ko uretse Niyonteze Fred uvuga mu ikipe ya Rayon Sports hagati ya Sefu Niyonzima ndetse n'uyu musore ukomeza kugenda wundi uvuga nyine Niyonteze Fred umwe muri bo agomba gusinyira ekipe ya Rayon Sports mu gihe ukomeza kugenda uvuga ko ni ikipe ya Polisi ari mu makipe akomeza kugenda yifuza uwitwa Niyonzima Olivier Sefu Kamba na Roho kuri ubu ngubu rero ekipe ya Rayon Sports ikaba itegereje kureba ese muri abanga babiri dusinyishe nde umusore Niyonteze Fred mu minsi yashize akomeza kugenda avugwa mu ikipe ya Mukura Victory Sport ko igiye kuma miliyoni 15 mu ikipe ya Rayon Sports amaga miliyoni 17 ariko amakuru akomeza kugenda agera kuri Rayon yacu nuko uyu musore yakomeje kugenda abwira umu manager waramubwiye ati sigaho ntabwo nakwerekera Butare nanjye ndashaka kujya Kigali Uretse kandi umusore wa Hamis Cedric bikomeje kugenda avugwa mu ikipe ya Rayon Sports mwitege kandi witwa Savion Shuti Dominique uyu Savion Shuti Dominique ni umwe mu basore bakomeje kugenda avugwa muri ikipe ya Mbara uburu n'umweru ndetse nawe umunota ku munota murajya kubona mu ikipe ya Rayon Sports ibrekinze yuko witwa Savion Shuti Dominique ari umukinnyi w'ikipe ya Rayon Sports uyu rero akaba ari umusore ikipe ya Polisi isa nkaho yananiranwe nawe ababwiye ko yasezerewe mu ikipe ya Polisi barababeshya uyu musore ntabwo yigeze asezerwa mu ikipe ya Polisi ahubwo uyu musore icyaje gukomeza kugenda kigaragara nuko ikipe ya Polisi yashatse kumumanurira saleri ariko uyu musore akomeza kugenda ababwira ati mwanyibeshyeho Erika dukomeze kugenda tubashimira mbabwira ngo iyi ni Rayon yacu by'umwihariko kuri wakoze subscribe ariko kandi ukibuka n'ukora kunzogera reka nkumbwire ngo amakuru nkaya n'ahandi uzigere uyakura Imana ikomeze kugenda ibarinda ubundi tukomeze kugenda tubanamo ndababona muri comment ndetse munanyandikira kuri 0788 4567 91 turakomeza kugenda twiganirira ciao